Wicare. Umva, ejo natwaye amafaranga ya mukecuru uyagura ibipupe, sibyo? Asa umutipe na discipline ajya. Ndashaka katirasa Rekura zanjye. ngo vuga utamfashe. Ejo se sinkubabare? Nese wabuze amafaranga Imana yatuma? impane 400. Nyine wabuze amafaranga angana iki yatuma wica? 400. Amafaranga 400 yatuma wica umuntu? Igihe cyo kigenda gifata telefone muri toilette. Muri toilette habamo prise, wacomeka telefone. Aho ufata telefone yawe ukayishyira muri toilette, muri toilette habamo prise, ucomeka muri toilette, ugacomeka mu mazi yawe se? Usohoke ugira ubwenge. Njyewe bari abakobwa baguhamagara, ni ukuri kw'Imana pe, nababuriye formule, nimba babashyira muri physique, nimba ari mu mibare, nimba ari chimie, bariya bajya bataranize. Tanga telefone rwawe, nuvuga za ndaya zawe ziguhamagara. Tetwa uru telefone, sikoresheje uri kumuhamagara we. Yes baby, chouchou, umutima, bonbon, chocolat. Ndakumva baby mwiza, yigo sha mutima. Atari bya biraya byo mu kabari. Iyo urukundo rwanjye, rukundo rundi rundi rumpereza byose. Bya biraya bya Simani yu bombo. Ubwiye ko wicaye. Fasha hano mani, fasha. Bombo. Fasha hano. Iyo ngwibye ndawukumbuye. Gusa ntiwambwiye ko uzokora n'amashanyarazi. Ngwino ni ukuri ndawukumbuye, bisous mwa mwa. Agatara ko muri chambre ndakabona. Kabaye iki? Ako ngako ni akantu ndi bukore toto cyane. Yabaye n'abantu beza gato. Mu tubazo nakemura ako karimo chéri. Siko umutipe atazi no gutereta. Simani mapwe mani. Genda nta mani. Agatara chéri ndagashyiramo ngiye nize maths, physique, économie, géographie, inter. Maze ndi no mu rugo ngiye njyenyine. Shaho ngwino. Nzi ukuntu ngukunda. Guseka mo. Geography ikora amashanyarazi. Ongeraho na chimie. Amani. Na cuisinier udutara ndadukora cyane. Umva mani. Umva se. Ndetse nyakora simani mapwe mani. Iminota Iminota 5 5. mwabaye mutegura cercueil. Cercueil. Njye 5. Iminota 5 namwe izo chéri. Mbese ko Jewe nzi gukora amatara yose. Yaraye mu Mu Rwanda nzi gukora amatara. Jya kubwira mukecuru ko umuhungu atari butahe. Uriya mudugudu wari hakurya ni njye muntu wa wesita yose, ndawesita nshyiraho n'amatara yo ku muhanda. Ihute ndenda ndagukumbuye. Itara ryo, iri tara niritankuramo umwuka, Imana yo bigira amaboko, dore ko nigenje uyu munsi. Iri tara rifashe, iri tara. Akajeri akagenda gakora. Nawe baguhamagaye nkwizeye nyine. Nakoze muri Benvesheni Intercontinental, narayesitaraga muri 42. Nanjye niyo mpamvu naguhamagaye. Gerageza. Aba bantu bo kuri ibi bipangu bose barahurira Hari. uyu munsi. Sha, ntabwo nzi. Wowe gerageza gusa icyo ngukundira. Saga purize, ibihembo bipfa kuba hafi. Birahari rwose. Naho ibindi Ntugire byo ikibazo. rwose. No, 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 no. No, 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 no. Yewe, najyaga nduma amashanyarazi yo ku ipoto nesita Benvesheni Intercontinental. Ari icyo ngukundira. Hari uriya mukobwa yasimbutse, ngewe nari nahesitaye burya. Ii. Icyo Mu ngukundira. mujyi uzababaze bazakubwira. Icyo cyatumye nanjye nguhamagara. Rimwe nashyizeho amenyo. Gerageza, Niyo mpamvu ngerageza gerageza. amenyo, kubera ko amenyo n'amashanyarazi birakorana cyane. Gerageza unkorere. Ibihembo byawe ndabifite. Genda unshyirireho interrupteur, ni nako kasoke kariya kariya gakuramo umuriro. Kariya kaniko juna zamu, genda ukanshyiraho chéri. Ndarikora twatinze gushyiramo umuriro. Ibiki? Mana, biriya ni ibiki? Chéri, ubaye iki? Shakira amazi yo kunywa. Chéri, amazi arava he? Ko nayabuze. Ariko si koko nta mazi ugira?